mu mukuri kwinshi ati sinjyewe muhanzi ukomeye wa mbere muri Afrika ati sinjyewe muhanzi wa mbere ufite ubwenge cyangwa se ufite amafaranga menshi muri Afrika atari cyonzi cyo njyewe njye wa mbere cyangwa se ndi muri batatu ba mbere bayoboye abandi ku mbuga nkoranyambaga ndagusuje cyane ukurikiye Kigali Top mwifuriza ishya n'ihirwe mwifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana yongere kubana nawe byiza byose bikomeze kubana nawe ni Kigali Top ikugezaho amakuru y'imyidagaduro sport ubukungu politike utuntu n'utundi musemaji ni Louis mugezaho amakuru ya trending out popping out trending ni Kigali ni East Africa hirya no hino n'ikigezweho n'aho amakuru ari gutrendinga ujye kureba ibiganiro bya Kigali Top we asigaye tukurikiye ku Top of Kigali so simple so easy to tereka kabisa kuri Top of Kigali kugira ngo nawe ugendane n'ibigezweho Diamond Platinum uko nabikubwiye rero cyangwa se hari ibiganiro wagiye ubona ndagiye mugezaho amaze gukora ikintu kitwa kugenda akora tuwa ya album ye cyashya iri hanze yitwa Foa ndajya promotinga nyine ku maradiyo atandukanye no kuri televiziyo kugeza kuri ubu ngubu rero hari byinshi yagiye afunguka agatangaza akabitangariza itangazamakuru hariya mu gihugu cya Tanzania Diamond Platinum rero umwe mu bahanzi bafite intera bamaze kugeraho ku ruhando rwa Afurika ruhando rushimishije East Africa yose nakubwira kuko navuga yuko ariwe papa wayo kabisa uyiyobora I'm telling you niwe papa wayo ni uyiyobora yayigize akarima ke kandi koko yaranabikoreye arabikorera my friend reka tumureke ajya byintuinga Diamond Platinum rero yagiye atangaza yuko ari umwe mu bahanzi batatu bakomeye muri Afurika Diamond Platinum ubwo yari muri studio za Wasafi TV ndetse na radio yabwiye abanyamakuru yuko ati njyewe hari abaha ati njyewe ndabizi neza njye ndizi ati sinjye wa mbere mu mafaranga hano muri Afurika sinjye wa mbere ubwenge sinjye wa mbere mu gusohora amahiti cyangwa se kuririmba cyangwa se usohora indirimbo ababwiza ukuri ati ariko njye nanjye navuga yuko ku kintu kijyanye na social media abantu bafite abantu babakurikira benshi cyane kuri social media zitandukanye navuga yuko ndi mu ba mbere batatu ba mbere ati mu kuririmba cyangwa se izina rikomeye ntabwo rwose navuga yuko nazi imbere ya Davido sinavuga ko nazi imbere ya Bana Boy ndavuga ko nazi imbere ya Wizkid sinavuga ko nazi imbere y'abahanzi bakomeye muri Nigeria cyangwa se no hirya no hino muri Afurika atari ku what I know nuko njye ndi mu bahanzi batatu ba mbere bakurikirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga I'm telling you ugiye kuri YouTube channel ya Diamond Platinum ukareba imibare usanga Diamond Platinum ari ufite abantu benshi cyane bamukurikira muri Afurika kurusha abandi bahanzi kuko abakamuhaganyije ni Bana Boy Wizkid Davido abo bose baracyari muri subscribe zigera muri miliyoni 2,000,000 ariko Diamond Platinum afite subscribers kuri YouTube channel ye bagera kuri miliyoni 6 zose zirenga ariko nyine I'm telling you nkuko we yabivuze nyine ntabwo ibi ngibi navuga yuko ari byo bisobanuye kugira izina riremere kurusha abandi kubera yuko hari igihe wakora ibintu byinshi cyane bituma babireba abandi wenda agasohora imwe ikagira amahiti ko kugeza ubu ngubu navuga yuko indirimbo iri hit cyangwa se imaze kurebwa cyane kurusha izindi muri Afurika ya Bana Boy miliyoni 255 mu myaka itatu yo nta yindi ni on the law ya Bana Boy rero nk'uko yabyemere hari abahanzi bamurenzeho
barahari bahoze kid town video banaboye n'abandi batandukanye kuko nyine bagiye banatwara ama award akomeye we atiriana banumine muri yo cyangwa se muki ariko nyine ahantu abera umugabo arabyemera tu ndamundi Platnumz ati nge ndi mu bahanzi batatu bakurikirwa kuri social media basukura kundi ari nge muhanzi ukomeye what's popping what's trending ibi nibyo byari biri ku heredika hirya no hino muri Tanzania byose turi kugezaho gataru kuri gataru kuri Kigali Top simply kora subscribe aho hasi kabisa kandi kukazogera ukunda kubana natwe asigaye buri munsi uzajya wumva ibiganiro bikugeraho bya Kigali Top ciao bye na hero wiyise.